Nari ntarakubuze. Urabanza ni njyewe. Si ibi bigabo biri gusigana iki? Ariko si bite byawe? Hamwe vipi zanyu? Ibikizi. Ibipisi. Nire se urabanza uri kubanza iki? Uri kubanza iki? Waje gukora ikano barakwishyura iki? Avamo umugabo. Mama yaje. Mama. Ema mushinana ubwo umukozi wo gusera ngo gumarike. Ngo ndasane mama ufite. Ariko mama urungubitira. Ariko sinjye mba nakwiza umunizi uri kuko. Ariko urungubitira. Ziba. Abantu bazavuga ngo urindare. Nawe urindare. Si ubu nkanjye naradaye cyangwa nabwaguriye ahandi. Nta soni. Mbwa gusa. Wamuhoba wabira no gufata umukubuzo ukakubura ibibyatsi ntabyo ushoboye. Akibambasi. Gusa ubundi kauma uzamarira iki ndebera. Bantu mwamwice niba kuva nta soni mufite. Neza kaje. Namu mama wacu umuntu azamufata kugakanaga kanyaga kanyaga nyine y'imbwa kanyaga. Ariko aradukandamizaga gaka. Ariko mama arakarishye. Arakarishye. Ko twifatanyije twahita tubavu. Aya. Genda no kwicira mama wambaye ibereke. Iki ngiki wowe. Bitewe n'imikino ye twanamusariza. Nashaka yarangubita uko ashaka. Ariko yaranyongeje. Vanga baranyoye. Ariko reka ngubwire. Mubwira singaho wamenya ngo uramufata hehe ryari. Umva nyine. Uyu yamushyikira hehe. Hanyuma ninikubitira umubyeyi yaranyongeje akamba iberege. Hanyuma si nzabona undi mubyeyi wanyongeje hehe. Usabane mama wawe. Mwumva kandi ibi nibyo nanga. Nibyo nanga. None si mwe murwanwa nzamukanyage. Undi hamwe namwe. Urarumamuka. Nge nzamukaza mukande mu muhogo. Rukanda rukazunguza amaguru karukanda we. None ngere reka nkubwire. Ndamubwira birinde. Yewe ndamubwira birinde. Si ubundi tukizanya hari. Ndamubwira birinde. Tube tumwirukane yigendera ubundi. Ndamubwira birinde. Ibundi rero impamvu yo wanamukunda ishawe co nukujya gusa. Ndiwapanga ngo urasohoza, ndiwapanga ngo uraja ku ishuri, uzaje uragerayo ryari, ndiwapanga ngo wamufataho ngo tumukoreye ira gahunda wagera yari ryari, ndiwanatekereza no kuvuga ngo ugiye mu safuriya wahita ugwamo. None ko wewe ari ndakindu bakuvunishagaho wabuzwa n'iki kuburi kuvuga ubwo busa? Ukabuzwa n'iki kuburi umva ngubwire ko nawe watubereye ubusa. Ubu ni ubusa mu bundi ubundi impamvu ari kumuvugira nitwe tujya kuvoma twenyine kigasigaye kicaye hano kisi. Yego ariko yaranyongeje anaranyoza anaramesera amba n'ibiryo icazamba Imana akagira umujinya cagihe uba wasigaye inyuma ngo uri gukweta akakubita urushyi muri aya matama akakubita igihoro agakubita nde yojya kungubita akagerura akamenya ko yanyongeje muri kumugambanira ngo mumwice nana ngo ngwiki cyangwa uri kuyata azagukubita kubure azakubona azagutera. Ubundi reka mbabazi umugambi gutuma mupanga gucyo no kubereka. Aradukandamizaga, araduhonyanzaga, araduhezaga mu bya data, atumaga tutaja no ku ishuri, nuguhora aradukubita akadutegeka akazi tudashoboye. Umva rero mbabwire nibwo muvuga ngo yabaheje mu byaswa. Nda mwana wemerewe kuzungura ababyeyi umwe agihari. Yego. Urukumva? Nyine niyo mpamvu tugomba kugikonyaga tukazagikoma. Hanyuma si numwicu ajya numwicu ugambiriye kujyana umutungo hanyuma wowe uzaburira kigera kubugoye ndamaze tuzakigenzura ku ishuri badanogerayo nawuzwa niki nawuzwa niki bagwaye uburozi. Mwitonde mama ndamubwira ndabwira mama igihe saha yose arazira wewe nubona nuko uganira nawe nubwo ngubitaga ariko ndamubwira nuko turabakubitira hamwe umubwire sawa si ikintu kimeze byo birabareba Dore ukirihe ikazi kanyo. Aha. Ibi ngibi kiburi buri munsi. kugambirira kwica mama. Araje mu byasiko. Isiko siko yapfuye akabisiga yiyiranda ndajyanye indaye. Ajanye Uraburara gasi. Nawe nyakofitiye yagukwenda guru wacu, nawe nje ndabizi, niyo mpamvu nawe uri kutwihambiraho. Mama ngafite iyo yamvanye. None wowe turavukana? Tutavukana. Njyewe navukiye aha. Nje mvukana. Njyewe navukiye mu rugo rwa Umuntu ufunze gutya no Hajya wibagiwe ko umwana wavukiye mu rugo aba ari uwawe. Mwaribagiwe, mwari muzi ko mu ndangamimerere turi kumwe. Turi kumwe, ngenzi avuga bagusibe. Inde Kumwe nande? Leta urayizi. Buriya ni uko leta Uwa nuko itabikora muzungura gahunda, nubwo wari wemeye no kuzungurana nawe. Gabara kirozi dore. Twababaye uburozi budasanzwe kabisa. Nanjye nduhuwa nyu yararangiye. Urubwa. Ndakibazo yego. Wangegera. Ingo. Kirabizi. Urubwa, urubwa, njye nzavamo umugabo. Ubwo umukozi wo gusira hano ngo gumarike ngo nta soni mpamvu ufite. Ariko maburungu bitiranye. Ariko sinjye mba nakubwiza umuntu ibyo uri gukora. Ariko ngo bitiranye. Ziba. Abantu bazavuga ngo ubintare, ntawe ubintare. Si ubu nkanjye narabyaye cyangwa nabwaguriye ahandi, nta soni mbwa gusa wamuhoba wabira no gufata umukubuzo ugakubura ibi byatsi ntabyo ushoboye akibambasi. Gusa ubundi kawe uzamarira iki? Ndebera bantu bamwice niba kuva nta soni mufite. Ariko mama koko ngereka kungubita. Fata, gira bwangu, ntushobora mfata ibi bintu si ibisanzwe, nta soni mbwa gusa. Si ubu njye nara haguruka urakubura ushinamye, si ubwo gukubura ntabwo mbare kabiri, nta soni cyangwa ureba gusa iyo nkono ufite jiji gusa nami ziriya mitindwe zo zagiye he mbese ko ariwo nsanza? None ko ndashoboye kwiruka. Ziriya jiji zagiye. Birukanze. Wowe se ma nanjye ngo narabyaye naka hera aha witaruka, nta soni gusa bafite iyo barataha, ariko iriya mihobo irambona buriya ntabwo mukura hera hati ntabwo uri kumva ibyo ndi kuvuga. Si uri mu yahe wagira vuba we cyangwa urindagize nawe ushobora uhomore nkawe nawe ntaka kwitwa ngo narabyaye kwirirwa ntakinduka ngo ndikukindukira imitindi ingana ibaza gusiga ibyatsi ukora akabisize. Ubu se ubu nzara icyo mwakoze, ariko bariya turabona bafite iyo barataha ushinamye iki buriya? Kumarika nkaruhuka. Ubundi nganjye na ubundi da ubu ni mana wewe nakwiciye urumva. Ndabizi. Naho uba Ndabizi ariko mana. Singaruke bino byatsi binaba. Byagwa n'indare nabyo biragatsindwa. Tuze kuki indare ninde? Indare ninde? Nacecetse. Mbare kabiri. Ni umunwa gwari kubivuze, ni umunwa. Anjije. Ni umunwa. Ngo narabyaye narabyaye. Ni umunwa gwari kubivuze. Kangira vuba vuba. Ese she, mu by'ukuri iyo wifashe utya ukambara ibipantaro bikunoneye gutya wagira ngo ugiye gusandara, buriya iyo ugeze mu bandi uvugaga ko ufite umugabo cyangwa Mbese kwambara gutya bitwaye bigutera isoni? Nasi ko iyo nyuze ku bandi ko no kushingana inzara bakavuga ngo dore ka kagabo k'imbwa ko umugabo we ko umugore wako yakenetse. Ese kwambara ipantaro nawe n'umugore wambaye ipantaro? Byihore. Icyo ntacyo bitwaye. Reba ng'amajoro uri kujya urataha wataha nakubaza ukambwira ngo uri kujya kugira ngo uri kujya guhiga ukambatiranya no kuba ndakazi ko mfite. Igihe cyo nari mfite akazi ndabona guhahira. Igihe wari ugafite warampahiraga. None se basi niba warakabuze natwe duparike kurya? Uzi neza ko nta kazi ufite. Ntagiye ngo nigere ku gasima ndebe ko umuntu yarya, uragira ngo bigende bite? Sako gasima hajya basimataga ibi. Ibyo basimata ntabwo bikorera. Njye reka nigendere njye guhaha ndebe ko umuntu yanarya, ko bwanaca. None se byihorere. Ako gasima Njye numva ngo wagiye kugasima ngo uzanye y'amafaranga, ni isima yo mumenaga, ni isima yo babaga babahaye mukayigurisha. Njyewe ko ibintu binyoberaga. Kuyoberaga byari byakuyobera se? Ako gasima rero ni ahantu wigira ukajya kurebera ko wabona n'igiceri. Nyine icyo giceri kizaga gute? Urakihasangaga? Bigendaga gute ababyeyi babyaye? Nyine uragenda ukareba ko hari ikijama cyaza kikakura kwako gasima, cyagukura kwako gasima rero ukagenda ugakora ibyo mukora, ukagaruka akakwira amafaranga ugahaha. Hari ikindi se? By'uburaya. Uburaya? Mvise ijambo mvuzavuzemo indaya. None ko uvuze ngo ni ikijama? Ikijama nyine kigakora kwako gasima, simvuze indaya. Kandi tureke gusigana, urabizi ko nkuba nta nubwo mba numva nakora ikintu cyakubangamiye, sibyo? Ahubwo reka nigende nisubire ugasima, ndabona ibiryo byashize mu nzu, turebe ibyo turi burye nijoro. Tena ujya kureba ibyo bijyamo. Kwa mugabo we ushake ngo basi ngo shaka akazi ndeke kuja kugasima, sinzasubire. Aho bigeze siniba ku gasima kawe uko wakamenyereye, ndakundi uko byagenda genda. Ibyo ntacyo bitwaye. Genda. Kongera ngiye no muri n'ubundi ngiye kureba ko hari icyo ndi bubone, kuko n'ubundi ntabwo ndi bwongere gutaha ijoro, ndataha kare, sibyo? Ariko joro nyuza museke. Kabi. Ujya uratuma ngenda urakaye. Guseka ndakibazo, ndari ikibazo, ariko ujya uramenya ko Imana no guhana ihanaga. Ibijyanye n'iki? Nyine ng'ibintu by'uburi kumvisha ndunzobanurire umenye ko hari uwitwa Kani yagize ibyo ahisha igihano, mu maherezo Imana naramutangaza tu. Ariko ndakibazo none siko ndakubujije, genda ndacugira urugendo rwiza no ku gasima kawe n'agasima keza. Sawa. Ndakibazo. Ugire umunsi mwiza, naho nimugoroba. Mani, iby'aka gasima nzabimenya gute? Ye, komera cyane mwana, ewe we. Mama, Sha, nari ntarakubuze none njimye Imana kuba ngubonye. Sha, komera cyane mwana. Iminsi myinshi ndari kukubona. Yewe kamana we, kanongere nguhobereho. Ha! Ko wambaye neza. Ntabonye ariko hirya, ariko naje bura wambonye ukuntu mba ndimo. Nkubona. Gafresh kanje nuko mama bari kuzana ibintu bikaze neza. Mama wamwihorera. Ariko njyewe nta n'ikindi wakora, nta kindi washaka ngo ukibure. Aho ushaka nahakujana. No ku mazi. Ushaka ku mazi wajayo, Aho ushaka uzahanjyana. no mu ijuru twajayo. Ushaka no kujana n'ikuzimu ukabana na Satani ha mbese. Ariko nawe tukajyana ikuzimu. Ajya naho ndahavuze, ntabwo ndikijwe. Rega nshaka None urabizi se kuri niba byose. mama atabishaka ndagira iwanyu gute? Njyewe ndakwigerezayo. Kandi nawe nshaka kuza kugusura. Kandi barura twaje. Eh. Uzi n'iminsi maze sha, uzi imyaka zo maze, Yesu we, umva se. Urankumbuye? Ibintu mbona no kubivuga, ahubwo ntabwo byadera kuvugishwa, kuko sha nawe warahindutse. Ni wowe manawe. Abonye. Turi nawe nuko warahindutse, ubaye mwiza, umusore bogara, amatuza yaraje. Tuzagara iyo ugira se ngo mama ntabwo tuzanagaho ibintu bikomeye shaza umutende, tuba dukomeye, tuba dufite n'amafaranga menshi nubwo ari makeya. Ke, Ariko nta kundi tuzana. Ikibazo ni ukwikundira Ahubwo wowe mwana. gusa. Ahubwo dushobora kugira n'umugabo. Tugende, nta kibazo ngo usure. Ariko kwaje utamubaga ngo narandinza cyangwa ngo ntamfate nabi. Kwaje. Twemerewe. Ndakubonye sha. Muri kujya hehe? Muri kujya he? Muri kujya he? Muri kujya he? Umwana Zakayo. Muri kujya he? Zakayo nawe sinzi ibintu uba ushaka kumenya. Ngenda bwira mama muri kujya he? Aha. Waje unarimenya. Ndabwira mama. Uwo watujana baravuga ngo mugende. Musohoke, musohoke, basohoke. vuba. Bagende, mugende, mugende, mugende. Hano musohoke ndaho. Mugende. Aragukeneye. Mugende. Umva rero. Marareka kuba guco Tubwire. kubura wanje. Muba muzi ukuntu mama bari kudufata n'umuntu ngo nta nubwo yanakwibanira n'undi mwana. Wese. Oya. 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 Oya, hano Oya. ndaragusambanira. Hano oya. Hano ndarabakorera ibyaha. Oya. Ngiye kukubwira. Nyine mwumve nanje reka mbasabe ko mwebwe munsabaga nje ndo nabasaba. Nyine mwebwe mureke urumva. Namwe ndabafaranganira kwanje. Si. Kubyumva. Oya, ibyo birezi byamaje. Ahubwo Oya. Icara ngubwire. Icara hano ngubwire. Icara. Reka ngwere. Ibyo bari mu ndabyo tuzi. Cyane. Umva mwa. Njye biriya bintu ndabyo nzi ndarwo ndanabyigera. Ndarwo nzi nuko bimera. Ndatwoshye nanjye ibyo bintu ndi kubyumva. Umva si buretse gatoya ngo ereke uno muntu hano. Amva mwa. Umva se. Kuzana nibyo. Noneho umva mugiye gusigarana n'uyu. Singu weho ayo ushaka yose ndayishura. Urumva? Njye ndungoreho. Abantu bafate neza. Njye ndungoreho. Gusa ni bwoko ki? Njye ndungoreho. Ngera kuri uyu. Ngera kuri uyu. Siwono. Uvuze ngo va hano. Yemwe mumeze mute? None. Ntundebe. Mumeze mute? Kugira ngo Nyamara ndandu yazadukurira irya kabana. Ahubwo mwana tambuka mwana nitambuke mwana. Nakuvira mu nzira. Mana yanjye. Yavuze ngo sohoka. Ibi gashanyirizo. Ureba rero. Ubwoko ni ubwahe? Ibyo umuntu ari gupanga namwe wagira ngo umuhamu uri kubyumva. Reba hata mwana Zakayo. Enda se. Enda nawe mwana. Ndabarigwara. Uwo nguwo nawe njyayo ushaka ndayishura mwana. Njyewe bashobora kuba baranyishyuye. Ese umeze uko? Uriho urabanza. Ni njyewe. Si ibi bigabo biri gusigana iki? Ariko si bite byawe. Hamwe vipi zanyu? Ibikizi. Ibipisi. Ni se urabanza uri kubanza iki? Uri kubanza iki? Waje gukora ikano. Barakwishyura iki? Barakwishyura iki? Ngo kure. Mwasigana iki? Ngegera gusa. Ko bisa. Yewe garuka.